Kubona sinzi uburyo byagenze wowe. Genda uzane ninywera icyayi. Uri kumbwira ngo iki? Genda uzane amandazi ninywera icyayi. Mu nzu? Gawe nzakwicisha inkoni. Bose, none se uri kumbwira ngo iki? Genda uri kuzana amandazi ninywera icyayi, uri kumva? Ah, wa mukuku wa mwana w'abahara hirya yagiye. Ntabwo ari ibyo nakubwiye, mana we. Genda haraguza nzana amandazi nirire. Amandazi? Ninywera icyayi. Ushaka kunywa icyayi? Kunywa icyayi wa. None boss, jya. Ndaguha, nta mukozi usangira na boss, uri kumva? Genda uzane icyayi ninywe, nifite ahantu ngiye kwigira. Amandazi, amafaranga ari? Akira amafaranga. Amafaranga? Uragarura 300, uzane amandazi 2. Amandazi? Mu masegonda kandi. Wari Bwanze. umbwiye ngo iki? Genda uzane amandazi, ndikubwira ngo genda uzane amandazi ari haruguru. Ntabwo ndi kukumva, avuga cyane. Ndikubwira ngo genda uzane amandazi ari haruguru. Amandazi? Amandazi nyine. Kwande? Hari haruguru. Kwande? Aho uyabona none. Amanda akazi 10. 2. 10. 2 wa gicucu. 2 guteranyaho 5 ni 7. Genda uzane amandazi 2, wewe, amandazi 2 hari haruguru. Basi kajyane n'amandazi. Iruke nyine. Bose ibyo yankoresha anuma amandazi azi ko natari bwayarye. Ah, ndayaha nyina akanicare hariya, ahubwo banze nyahenye. Bose sha ara. Iri kumanuka mu muhogo yiyumva byamanutsemo neza gato. Cya bose ni igiti ariko kiraza ko ntacyo kingwa ndetse byacumbuye. Reka ye. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Biraryoshye kabisa bose. Amandazi yo kwa kazungu araryoshye. Bose aranyica none. Aririye. Mama! Ndabwira ute bosi? Ndabwira ute bosi? Mana we! Araranyirukanye. Ngenda araranyirukanye. Bosi, nahageze bosi. Amandazi nayazanye bosi, akira bosi. Forweda we. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Amandazi nanga, amandazi nanga. Si 2 wantumye? Ni 2 ne nanga nangahe? 2. Aya ni 2. Amandazi ni 2. Asigaye bayamanyuramo akaba 2. Ayo mandazi ni 2. Iwacu nta muntu wigeze. Urasize wa gicucu, ayo mandazi nanga. Nakubwiye ati amandazi ntanakwica. Ayo mandazi nangahe? We nama ayo mandazi nanga. Bazagiye kuzanyica. Ndi kukubaza amandazi nanga. Yavuze yuko kukuruta uko umunyababyeyi yihuza kuruta irigongo Mana we, nzasubira mu gihe babwira kuki. Ayo mandazi nanga. Ayiwa! Kisha se banze mubaza gicucu. Mandazi ari he? Urutirigongo rwahiye n'umugongo. Witakuriza none sikabaye mubaza. Ayiwa Mana we. Aho waguze amandazi wasanze hasigaye 1, ikindi gice kiri. Andi mafaranga ari he? Urutirigongo nyababyeyi we. Kagisiga kimwe. Urwagashya. Ndagukubita wowe, uyu munsi ndakwica. Ndikubaza ngo irindi rindazi ririhe? Amandazi. Irindi ririhe? Kuzanye rimwe kandi nagutumye abiri, irindi ririhe? Wowe urangira wowe, irindi rindazi ririhe? Ntabwo mbizi, bampaye amandazi abiri. Irindi riri hehe? Nibyo ndi kukubaza, irindi riri hehe? Kandi ibyo ndi kukubaza, irindi rindazi riri? Bampaye rimwe. Nzana andi mafaranga asigaye. Ndakubaza aho irindazi rindi riri, ukiriza. Riri muri isharunga. Riri? Aribuze. Baguha amandazi angahe? Abiri. Irindi ririye? Kuzanye rimwe. Nazanye abiri. Aya mandazi ni abiri, ni abiri. Nazanye amandazi abiri, boss. Aya ni abiri. Nazanye amandazi abiri, irindi urijyanye. Boss, usigaye uri igisambo. Boss, usigaye uri igisambo, usigaye uri igisambo. Irindi rindazi rigiye. Nazanye amandazi abiri. Irindazi nariya ni izina ry'Imana, ariko nazanye amandazi abiri. Bampa amandazi abiri. Ahubwo ugiye kumbwira ngo kuno numa amandazi, niba urakanyuze akayongwe, akayongwe niko kayongobezamo kadahekeye. Ubundi wahekenye, wariye, wamize, cyangwa gutenze n'amandazi abiri ugatangira kwishyura? Uragiye mugore wawe ntabyumve, uragiye mugore wawe ntabyumve. Unshize akaringe wayariye ayo mandazi, wayanumye. Mama, bamfunyikiye amandazi abiri mu ishashi, nta rindazi nariye, nta na rimwe. Washoje kuvuga? Washoje kuvuga? Narangije, boss, nta rindazi nariye. Washoje kuvuga? Nta rindazi nariye. Nyine washoje kuvuga? Narangije. Zana indazi rya kabiri rero. Rindazi nariye. Zana indazi rya kabiri, nagukubita. Ubwo ari bugiye kumfukamisha, nta rindazi nariye. Wabimenya ahubwo agasuzuguro ufite agomba kukakumara. Mutajya kubana ingendo n'irindazi uzanye rimwe. Wariye amandazi abiri ahubwo. Mvuze ngo pfukama, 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 pfukama se, pfukama we, pfukama. Urabona gukubita, niyo mpamvu usuzugura wowe. Yaba we utajya kujya. Mana we, niba reka jya. Egera hasi tunareshye kandi ubundi wowe uratumba nkande, uratumba nkande. Sutama tureshye, sutama. Na nakubwiye ngo ubike umutwe. Mana yanjye, Nyagasani we, ngiye kuba umusilamu. Mana, abakozi nk'aba kaze nkwereke, ngiye kuguha isomo utazanibagirwa. Uri kumva? Cyangwa none wavuye aho ngaho upfukamye, uri kumva? Cyangwa wavuye aho ngaho none ibintu biri gukorera abakozi nk'ibi koko, Mana yanjye. Uri kunkubita. Ngiye kuguha isomo ku buryo n'ikindi gihe njye nkutuma uzajye nagutumye neza, uri kumva? Hano kugira ubundi wayi hasi, ubundi hasi, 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 hasi. Umenye ko umuntu aba yagutumye, ujye umenya ko yagutumye, uri kumva? Turi kumvikana? Yukubita ku buryo niba uzatoka mubabarire, njye kutambara uzana irindazi rimwe ukazana. Abo naririye. Ntabwo waririye. Ndabona abantu barariba. Ndahambiwe na n'ubu, ntabwo byemeye, ntabwo mbere ko waririye, ntabwo byemeye, ntabwo wemera ko waririye cyangwa siga gupfukamisha ugahita uhaguruka iki gikozi. Reka mbwire muze we, reka. Iki gikozi, Mana we, nyuma yo kurya cyahitanye no ku Aho icyo nashakaga kubabwira, niba mubona videwo zanjye zabaryoheye cyangwa se zimeze neza, yes, nta kabuza kanda share, like, comment, download. Ntiwibagirwe no kunzogera gukandaho kugira ngo comedy zacu zose twakinye zikugereho, ntubyibagirwe.